tukwiye kugira amatwi yumva impano bibiri iravuga ngo ufite ugutwi yumva icumu ukabwira amatorero shuti mukunzi w'agakiza akadomo oruge shuti mukunzi w'agakiza tivi muri iki kiganiro ubutumwa bukiza nagira ngo nguhe ikaze nzi ko mudukurikiye muri benshi kandi mukunda ijambo ry'imana nagira ngo dusenge hanyuma dukomeze twumve ijambo ry'imana Data mu izina rya Yesu ndasenze ngo ubuntu ubwabo butubeho muri iyi nyigisho duhe guhinduka by'ukuri no gutsinda ingeso za kamere ubuntu ubwabo bubane natwe mu izina rya Yesu. amenu nongeye kuba ikaze mu kiganiro ubutumwa bukiza mugezwaho n'agakiza TV, nagakiza doti worudi nagira ngo dusome abagaratiyo gatanu umurongo wa cumi n'icyenda aravuga ngo dore imirimo ya kamere iragaragara n'iyi gusambana gukora ibiteyisoni n'iby'isonimwe no gusenga ibishushanyo no kuroga tugiye kuganira kuri aka gace kavuga gusenga ibishushanyo no kuroga ariko muri iyi mirimo ya kamere Paul yavuze imirimo cumi n'itandatu hanyuma iyi mirimo ya kamere twayigabanyije mu bice bitanu igice cya mbere kigizwe no gusambana gukora ibiteye isoni n'iby'isoni nke ubu tugiye kurebera hamwe ibijyanye no gusenga ibigwa no kuroga. iki gice twacise igice cyo gukorana n'imyuka mibi mu by'ukuri abantu benshi bakijijwe cyane yakubwira ko adakorana n'imyuka mibi yakijijwe ari umwana w'imana ariko tugiye kurebera hamwe niba koko bibaho cyangwa se bishoboka ko umuntu yakorana n'imyuka mibi atabizi kandi asenga akijijwe muri aka karere k'ibiyaga bigari nako siho gusa ni ku isi hose abantu benshi bakunda kuraguza bakunda kuraguza cyangwa se gushaka kumenyeje uko bizaba bimeze ibi bituma bajya mu bupfumu kugira ngo bamenye ntibafite amatwi yo kumva imana ntibashobora kuvugana n'imana yewe ntibanayizera ariko ntiyabaho ejo uko bizaba bimeze niyo mpamvu ku bijyanye no kwizera nta muntu n'abandi afite icyo yizera rimwe na rimwe iyo umuntu atizera bibiriya ijambo ry'imana ngo abasenga yaravutse ubwa kabiri aba yizera umupfumu kuko umupfumu wenda ari bumubwire ngo ejo bizaba bimeze bityo amuhe n'insinzi niyo mpamvu kuraguza ari ibintu mu karere k'ibiyaga bigariho ni byinshi kuruta uko umuntu yabitekereza turaza kurebera hamwe ukuntu uwo mwuka ujya udukurikira no mu rusengero ukazasanga umuntu asenga ibigwa dusubiye mu itangiriro mu kurema hanyuma ugakomeza mu kuva ibice makumyabiri mu gihe imana atanga amategeko kimwe mu bintu imana yiyamye cyangwa se yanga kuruta ibindi ni igihe umuntu abangikanije imana n'izindi mana yaravuze ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye ntukiremera ishusho ntuzabisenge ntuzabikore ntuzabipfukamire ni ibintu imana yanga urunuka iyo umuntu yabaye muri ibi bintu bijyanye no gusenga ibigwa yewe nubwo yaba atari wowe mu muryango wanyu byarabayeho bishobora gufata ibisekuru birenze bine kugira ngo uwo muvumo uve mu muryango ahantu umuntu ashobora gukirira ni hamwe ni muri kirisito y'esu gusa kwinjira muri kirisito y'esu ukizera amaraso ya kirisito y'esu ukabuhoka, ukiga kwiringira imana bizaguhesha kuba udatsikamiwe n'imbaraga z'umuvumu mvuze bisobanuye iki niba mu gisebe k'urushanjye uba warasenga ibigwa harabaye mwo kuraguza kubandwa guterekera murabizi ko iyo abantu baterekeraga mu gihe cyo kubandwa habaga harimo ubusambanyi aho abantu bose bisigaga amabara bakambara ubusa bose hanyuma abantu bagahita bavamo basambanye byari ibintu biteye ubwoba ibyo bintu bizana imyuka mibi yo ku kigero kiri hejuru byimura ubumana bikimika imbaraga z'umwijima niyo mpamvu uzabona ahantu henshi haba umuvumo w'ubukene ahantu habaye gusenga ibiriw'amana akenshi haba umuvumo w'ubukene kubera iki nuko abantu baba barakoresheje ubutunzi imana itanga bakabukoresha mu kuramya ibigigwamana bizana n'umuvumo w'ubukene ku kigero kiri hejuru hanyuma hano nagira ngo turebe ko imana yanga ibigigwamana gute ni uko ni perezanse y'ikindi kintu kandi mu buryo bwo gusenga imana iyo urebye ibihugu byo muri aziya cyane cyane murabizi ko bibiriya yanditswe ariko nanone ikandikwa mu muco wa Kiyuda, kariya ariya gace muri aziya yose kugera hirya mu buhinde n'ahandi ni ahantu hasengwa ibigwa ku kigero kiruta ahandi hose ku isi hanyuma bibiriya yandika yaravuze ngo ntimuzabyikubite imbere ntimuzabiramye kimwe uzabisenge aka gatima gahora gashaka kumenya ejo uko hazaba hameze hari igihe kadukurikira no mu rusengero aho abantu bakoresha impano z'imana mu buryo bumeze nk'ubupfumu umuntu agahora ashakisha kumenya ejo bizaba bimeze bite ni iki imana ivuga ku buzima bwanjye rimwe na rimwe abantu bagasa nk'aho bavangira umuhanuzi bashaka ko imana ivuga ku ngufu ntabwiranga mbabwire kumenya impano z'imana twemera ko zikora mu itorero kandi ubuhanuzi Imana ishaka kuvugana nawe yabikubwira inyuriye mu nzira zirenze imwe ariko uburyo bwiza ntabwo ari ukujya gushaka ubuhanuzi bimeze nko kuraguza rimwe na rimwe bakanakubesha bagakora ibintu bitari byiza uzumva bamwe no mu bashumba ku kazi ko abantu benshi bagira ako gatima ko gushaka kumenya ejo ko hazaba hameze bahanurira abantu n'ibitabaho rimwe na rimwe bakaba babwira ati muze tubakureho inyatsi karande imikoshi imikasiro n'ibindi dufite ikiganza gishyushye hano akakora puburisite imeze nk'abeniyo kugira ngo ugenda akubwire uko ejo hazaba hameze ariko mu by'ukuri bitari ubushake bw'imana hari abakobwa bagiye bashingirwa batakunze kubera ubuhanuzi hari abantu bijejwe ibintu bitabaho ko bagiye kugura marangirova ko bagiye kubaka inzu zigeretse iyo migisha yose imana irayitanga ariko iyo bihindutse ubuhanuzi ukiringira ibyo gusa ushobora gushiduka watakaje ubugingo buhoraho cyane ko niba kwiringizi iby'imana itavuze hanyuma ukahahura ujya kwishyuza imana ngo umwana wavuganye nange ibi ntacu yigeze ivuga bizagukomeretsa mu marangamutima ube watandukana n'imana kandi usenga hano paul yabigaragaje nko gukorana n'imyuka mibi ibintu bijyanye n'uburozi no gusenga ibigwamana mu by'ukuri kimwe mu bintu byangije imyizerere cyangwa se abasenga ku kigero kiri hejuru ni uguhora bararikiye ubuhanuzi no kumva ishaka kuvuga ku buzima bwabo ibi bintu bigira ingaruka mbi zikomeye kera nk'iri umusore muto banari mfite ibibazo bikomeye birumvikana hanyuma bambwira bagenzi bange ko tujya gusengera ahantu turatega hari kure tujyayo hari umuntu w'umuhanuzi usengera abantu tuhageze ahanurira abantu abantu angeze haransimbuka arangije afata uwukurikiyeho birambabaza kuko nari nateze naniwe n'umutima ananiwe ndangije nanjye mitangire aho ntekereza ko ari burangirize. mpageze agiye nkukungiraho ahagarika ubuhanuzi birambabaza ndara ndakaye nibaza zitike yanjye ni n'ukuntu numva gashaka nanjye kumenya uko bimeze icyakurikiyeho ni iki mu gitondo nasomye bibiriya nagiye ntwaye soma ijambo rivuga ngo mwituze no mu byiringiro niho muzasubirizwa numva nk'imana imbwira ngo tuzi umutima ariko ubusazi tuza nzakugirira neza kandi koko naratashe ndatuza imana irabikora tukwiye kugira amatwi yumva impano bibiri navuga ngo ufite ugutwi yumva uca umwuka abwira amatorero hirya y'amatwi yawe ukwiye kugira ugutwi kumva impano mu byahishuwe haravuga ngo ufite ugutwi yumva uca umwuka abwira amatorero intama ze zumva ijwi nge ntekereza ko niba mubana mu nzu muri famiye hanyuma umwana kugira ngo amenye ibyo papa mwifuza akabanza kubaza umuturanyi mwaba mubanye nabi ubundi niba kominikasiyo igenda neza hari umuririmbyi yaririmbye imwe ngo ni umuyoboro tugezeho amakuru niba mubanye neza ntabwo wari ukwiye kujya kubanza kubaza umuturanyi ngo ni iki imana ishakaho ntabwo umwenda ukinze ahera wacitsemo kabiri umuntu wese yemerewe kwigerera ahera bitanyuriye mu muhanuzi bitanyuriye ukwiye kugira amatwi yumva imana imana ivugana natwe mu ijambo ryayo ivugana natwe mu ijwi ryo mu mutima ivugana natwe mu nzozi ivugana natwe mu kwiyumvamo ivugana natwe mu nzira nyinshi ntabwo dukwiye guhora dufite agatima karihariye kashaka kumva Imana ivugana natwe binyuriye mu wundi muntu ntabwo twaba tubanye neza intama ze zumva ijwi rye ntabwo binyurira mu bandi bantu simakana impano z’ubuhanuzi zibaho twemera ko zikorera mu itorero ariko icyimana ikiri urubanza ni ako gatima gashaka kumva icyimana ukajya no kubishakisha ukabyishurira amafaranga bamwe mu bantu bafatwa nk'abatekamutwe muri iki gihe ni abantu bitwa bahanuzi aho umuntu akubwira ati ufite icyifuzo gikomeye banza uzane ituru yesu yabuze ngo muherewe ubuntu namwe mutangire ubundi gushima imana imana yo gukora iyi birasanzwe ariko niba kugira ngo usengegwe ku byifuzo byawe ugomba gutanga amverope y'amafaranga nkana gutya kugira ngo wishyure rimwe nigeze kuba ndi mu gihugu kimwe hanyuma aba protokole batanga amverope mu bantu avuga ati ufite ibyifuzo byandika abishiremo ariko ashyiremo n'amafaranga babyita gupandembero ndangije ndababaza kubiba imbuto ubwo bivuze iki bavuga ati imbuto ni amafaranga utanga kugira ngo ubibire icyifuzo cyawe ndababaza siyo umuntu agiye ntasubizwe bigenda bite ba ngati tujya tumubwira ko izuba ryavuye hanyuma imbuto ntiyera izuba ntiri komeza kuva abantu bazigaragambya izuba ntiri kuva umuntu agatanga amafaranga ye ibyifuzo ntibisubizwe bizaba ibindi bibazo dukwiye kuvugisha ukuri ijambo ry'imana Yesu yavuze ngo muhere w’ubuntu namwe mutangire ubundi si ngombwa kwishyuza kugira ngo usengere ibyifuzo by'abantu impano wayiherewe ubuntu abantu bazashima imana mu buryo bwiza mu nzu yayo bashimara ko imana yabakora ibitangaza ariko si ngombwa ko dukora ibihabanye n'ijambo ry'imana ngo turamire ubuzima bimaze gufatwa nk'ubutekamutwe bimaze gufatwa nk'ubwambuzi bushukana kuko abantu bitwaza impano kugira ngo bamenye iby'imana ishaka kuvugana n'ubuzima bwabo abahawe izo mpano nazo bakazikoresha mu buryo bumeze nko nko gucucura abantu twabo ntabwira mbabwire ko iki ni icyaha cya kamere kiri muri kamere mu by’ukuri pawuru hano yaravuze ko abakora ibisa bityo bose batazaragwa ubwami bw'imana birashoboka ko dukurikiye muri iyi nyigisho ivuga ku guhinduka ku ngeso za kamere aho tugeze ku gusenga ibigwamana no muri iki gice cya kabiri kivuga ku gusenga ibigwamana no kurogamubwire ko dukwiye kwitonda umuntu akareba uko yitwara ejo atazisanga yaguye mu bishuko bakamwizeza ibitabaho hari abantu umukobwa akundana n'umuhungu hanyuma bakamuhanurira ko uwo muntu atari w’Imana ishaka kumbe umuhungu wenda yapanze n'umuhanuzi cyangwa se hari n'abarongo ku maherere umuhungu agapanga n'umuhanuzi w’icangugu n'uwo mu mutara akapanga n'uwo mu bugesera bose bagahamagara umukobwa bakamubwira ati umuhungu azaza kugusura ejo yambaye ishati itukura niwe niwe mugabo wawe kumbe umuntu akavuga ati nimero zawe za telefone imana zihemereye mu butayu undi gusenga ni ko imana ivuganye inyange kuko duhora dutinya iby'imana ivuga ariko hano ntago mbabwire ko abantu babaye abana b'imana ntabwo bakwiye guhora bahinda umushyitsi muri ubwo buryo umwenda ukinza hera wacitsemo kabiri ese imana iragutinya kuko itavugana nawe wasabye imana ikimenyetso hanyuma imana ikabanza niba imana iguhaye umugabo izabanza izabanza ugire komvigisiyo wumve ko wemezwa hanyuma bishingire ku rukundo mu bantu iyo bishingiye ku buhanuzi gusa ni ukuvuga ko urugo ruzaba rwubatswe n'ubuhanuzi kandi ubuhanuzi ntabwo ku rugo. ntabwo urugo ruhora rwubakiwe mu mwuka ni ubuzima busanzwe ni ukuvuga ngo ni ugushyitsa ibirenge hasi hanyuma ukubaka ukiye kuba, uh, kuba uri umuntu uh, uyobogwa n'imana hanyuma igashingira igashingira ku iga byiyimo byawe ukazabana nuwo ukunda uwo hanuriwe gusa abantu benshi hari naho bigeze aho umuntu avuga Imana amubwiye yambye umug afite azapfa agashaka undi se umugabo afite ataruwe azapfa agashaka undi hari abantu babise amasezerano ameza cyo ibyo bintu byose no gukorana n'imyuka mibi ntabwo mwashingiwe imbere y'imana imiryango ihari hanyuma ngo imana igere igihe ivuga ngo uwo ntabwo ari wowe wawe waribeshe. ubwo ntabwo ari ubuhanuzi buva ku mana. hari abandi bavuga ko imana yamubwiye ngo zana inzu yawe tangiye imodoka yawe imana izaguhe ebyiri Imana si uko ikora ntabwo ibyo ari arukubetinga ntabwo ari uko Imana ikora nta kiguzi nta kiguzi twatanga kugira ngo imana itugirire neza tanga ituro hanyuma usenge ukire ku ndwara yawe uhabwe akazi n'ibindi ntabwo tugura n'imana ibyo dukorera ibidukorera ku bw'ubuntu bwayo ibi ni imyuka mibi ikorana n'abantu mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi abantu bakagira ngo bizeye imana kumbe hari imyuka mibi yihishe inyuma y'ibyo bizera cyangwa se abo bizera nk'abahanuzi ejo bikazarangira bakomerekeje amarangamutima yabo nta bushakashatsi nakoze ariko nzi ko abantu benshi bamaze kwanga ubuhanuzi n'abahanura kubera iki bagiye bahuramwo n'umutima ukomeretse bakomerekeye mu buhanuzi pawulo hano yabyise gukorana n'imyuka mibi cyangwa se uburozi abantu bakazinukwa imana bakazinukwa n'abakozi bayo kubera hari ababigizemo uruhare kugira ngo bice icy'imana ishaka kuvugana n'abantu nagira ntabwirango nkubwire ko mbyira impande ebyiri uruhande rwa mbere ni wowe ufite agatima gahora gashaka kumva icyo Imana ivugana nawe uzaze dusengane rimwe na rimwe nigeze kumva abantu bari mu cyumba basenga ukumva baravuga ngo mana mana vugavugamanavugavugamanavug ukagira ngo ni nk'ahantu bakanda imana ivuge imana iravuga ariko ivuga mu gihe kidasanzwe ivuga iyo biri ngombwa imana ivuga mu gihe bikenewe imana ivuga kuko hari icyo igambiriye gukora ntabwo ihora ivuga vuga ntabwo imana ariko iteye ibyo ni ugukorana n'imyuka mibi hanyuma ubwo ruhande dukwiye kwihana agatima gahora gashaka kumenya ejo ko bizaba bimeze girira imana icyizere nubwo utazi ko iminsi izanye ahubwo ukwiye kugira imana icyizere ko ayigutwaye ari heza ayikunyuza ntabwo uri kuhumva ariko ayikujyana ni heza girira imana icyizere imana izabana nawe nta na kimwe izakwima ifite imigambi myiza ku buzima bwawe hanyuma urundi ruhande nagira mbwire ni abantu bafite impano imana yaguhaye impano kugira ngo yubake itorero kugira ngo ikuze abandi ariko witonde uburyo ukoresha impano yawe utazisanga abadayimoni barivanze mu mikorere yawe y'impano ejo ukayobya abantu niga kumva umuntu ahanura yabaye imfura pe yaravuze ati yahanuye ibintu nk'icumi arangije tusoje gusenga aravuga ati bene data ndatambabwize ukuri mufate bibiri bya mbere ibindi ntabwo nzi aho bivuye bishobora kuba yari yongeyeho kamere ye cyangwa amarangamutima ye cyangwa yarebye abantu bari hano sinumva ukuntu niba mu cyumba harimo abantu mirongo itanu bose ubahanurira bose iyo mpano yabimeze ite ku buryo kuko buri bose bamubwira ibye iyo bimeze bityo hari igihe bihinduka kuraguza hari igihe bihinduka kuragura hari igihe abadayimu ntibabyihishe inyuma rimwe ukazizeza abantu ibintu bitabaho ugakomeretsa amarangamutima yabo bakazazinuka Imana n'ubuhanuzi imana iyo ushaka kuvugana nawe yavugana nawe unyuriye no mu gikuta yavugana nawe mu nzozi yavugana nawe mu ijambo yavugana nawe mu buryo burenze bumwe ntukwiye guhora ubishakisha ahubwo nagira ngira ngo nkwi busekure umwana w'imana nshaka kumva imana mu buzima bwawe niwe guteza imbere kumva ijwi ry'imana Shakisha mu maso h'imana senga ku giti cyawe imana izavugana nawe we guhora wumva ko imana izavugana nawe inyuriye mu bandi bantu muri iki gice cya kabiri twasanze gusenga ibishushanyo kuroga ari ikintu kiba mu bantu iyo tuvuze uburozi hari uburozi bwo kujya mu kanwa ariko hari n'uburozi bw'amagambo uburozi mu karere k'ibiyaga bigari tuzi kuroga icyo bivuze abantu benshi batinya uburozi ku kigero kiri hejuru aho n'umuntu asanga ikibabi imbere y'inzu agahahamuka cyangwa se yumva ipusi ivuze cyangwa se igihe akavuga ati “baranyishe birarangiye aho abantu batinya uburozi kuruta gutinya imbaraga z'imana kandi mu by'ukuri abantu hari abantu bafite shimi yo ku rwego rutabaho aho umuntu akugaburira ibirayi ipusi zikavugira mu nda kandi nta kusi wariye aho umuntu aguha icyayi gusa ukazagiruka ibintu bitabaho abantu bararogayeho hari abakorana n'imyuka mibi ariko nagira ngo mbibutsa insinzi mariko cumi na gatandatu umurongo wa cumi na karindwi n'umunani ngo ibimenyetso bizagumana n'abizera nk'ibi bazirukana abadayimoni bazafata inzoka bazanywe ikintu na hato bazarambika ibiganza ku barwayi bakire bazavuga indimisha ubu buzima niba twizera imana n'imbaraga zayo dukwiye kwizera ko imana izabana natwe ntacu na kimwe izatwima kandi niba imana iri mu ruhande rwacu tuzafata inzoka uburiganya bwose tuzabutsinda ntitugeho ikintu na hato. iyo tuvuze ibyica n'indimu zishya kuri televiziyo harimo ibyica no kureba bambaye ubusa uzi kw ikigeragezo c'abagabo ari amaso nabyo ni ibyica ibyica ntabwo ari byo kujya gusa ibyica byuzuye muri social media bira ahantu hose ariko abantu bizera kubera imbaraga z'ubumana bifitemo bazagicica ntaco kizabatwara na hato ibyica bya bibyo kujya cyangwa se ibindi bintu imana izagukinyira kuko ikigufiteho umugambi hano yatubwiye ko gusenga mana no kuroga ni ibintu bijyanye no gukorana n'imyuka mibi nagira ngo mbabwize ukuri imyuka mibi irakora satani yamanukanye na kimwe cya gatatu cy'ingabo zitabarika azipanga mu migwi ine wenda tuzagira igihe cyo kubyigaho izo ngabo zose zirakora abantu benshi batinya akanga umurozi akanga abantu batekereza ko baba banamurogwa ari no kubikeka gusa ariko ntabwo nkubwira inkuru idashimishije satani yamanukanye na kimwe cya gatatu cy'ingabo zitazwi umubare ni nyinshi cyane umuntu ashobora kuba afite dayimoni miliyoni zimugendaho ahubwo mu rukundo rw'imana irabiduhisha iramutse iguhe abadayimoni bari mu kibanza utuyemo wahahamuka ntiwahagaruka uramutse umenye badayimoni bari mu muhanda ntiwahahamuka imana irabiguhisha ku bw'ubuntu bwawe irakugwanira yigirira icyizere izakomeza kukugwanira no kubana nawe tugendera mu nsinzi hashize imyaka ibihumbi imyaka ibihumbi bibiri yese atsinze tuzakomeza kugendera muri ubwo buntu bw'imana no kugendera muri iyo nsinzi imana izadutsindira satana arakora imyuka mibi irakora ariko imbaraga z'imana ziri hejuru y'ibyo bintu byose imana izagukingira, gukingira za buri mirongo icyenda na rimwe aravuga ngo kuko uwuba mu bwisho bwisumba byose azahora mu gicucu byose nabwira uwiteka ngo urubuhungiro ubuhungiro bwanjye n'igihome kinkingira izagukiza umutego izagukiza umurimbuzi uh, izagukiza imana yarindiye abisirayeli gosheni muri egiputa abana b'imfura bapfa amatungo apfa n'ibindi n'urubura n'imibu ni, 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 bikere n'ibindi imana izakomeza kubana nawe turi muri kirisito y'esu nibwo bwihisho bukomeye imana izadukiza imyuka mibi izagukiza abakuroga izagukiza gukiza mu buryo bwose muri afurika yo hagati iyo umuntu arwaye baba bamuroze n'ibwo yarwara ibisanzwe muganga yabona baba bamuroze tutinya uburozi ku kigero kitabaho nta mpamvu y'ubwo horanihahamuka niba wizera imbaraga z'imana nta mpamvu yo kugira ubwoba imana ishobora kudutsindira n'imyuka mibi nagira ngo mbabwireko ko ntabwo dukwiye duhorana agatima gashakisha kumva icoimana ivuga abafite impano birinde kugira ngo batagusha abantu bakoresha impano mu buryo bwiza butameze nk'ubupfumu hanyuma icya uh, gatatu imyuka mibi igwanya abantu imana izayidutsindira ese wizera yesu ye birababaje ko n'abarakore basigaye bajya kuraguza bitari ukuraguza mu buryo bwo kujya gushakisha kumva icyo imana ivugana nabo gusa ahubwo basigaye bajya mu bapfumu akajya imbere y'umupfumu ari pasitori akajya imbere y'umupfumu ari umudiyakoni ari umuririmbyi kugira ngo ajye kwivuza birababaje ko umukobwa atinda gushaka yarenza mirongo itatu akijijwe yaririmba muri korare akajya kwivuza ku mupfumu ngo bamuhe imiti izatuma abona umugabo ese niba barakuzinze ni gute baguhe umuti uwo muti ukuraho umeze ute mu by'ukuri ni gukorana n'imyuka mibi kandi abantu bagira agatima kameze gutyo birababaje ko hari abantu kuko bazi ko turi muri popirasiyo y'abantu benshi bitwa ko basenga nta muntu yaciyemera ko ari umupfumu ahubwo baravuga ngo ni abavuzi ngo ngo nabo basenga ariko wakurikira neza ugasanga birimo imyuka mibi birimwo abadayimoni ntabwo dukwiye guhora dufite umutima umeze ucyo dukwiye kwizera imana n'imbaraga zayo ibisaba kujya kwa muganga uzajya kwa muganga ibisaba ko usenga ntabwo uzasenge imiti ya gakondo biremewe kuyikoresha ariko bitari mu buryo bw'ubupfumu hari abantu bafite ubwo bumenyi bwo gutunganya imiti isanzwe nk'uko nawe wajya mu gihuru ukayishakira ukayinywa ariko iyo bimaze kujya mu imitongero bigasaba kujya ku mupfumu utazi aho yakwiye ibyo bintu akabanza kukubwira ibindi bintu uzakora bihabanye no kwizera imana biba bibaye gukorana n'imyuka mibi amagambo yaturiye kuri ibyo niyo azakugiraho ingaruka iyo umuntu aguciye ururasago akagushyiramo umuti ayo maraso ahajya ntabwo haze wibuke ko amaraso ni igihango ugirana igihango n'abadayimoni bizakubiza icuya Bi, bi, bizagusaba imbaraga zikubye ku ruta ukuzitekerezo uzaba ugiranya igihango n'abadayimoni bizagira ingaruka mbi zikomeye ku ba uzaba ubibiye imbuto mbi abazagukomokaho ayo magambo watura azakugiraho ingaruka hari abandi nabo bashukwa n'ubutunzi kugira ngo ashake uh, amafaranga akajya mu kuraguza cyangwa se gukorana n'imyuka mibi kandi akijijwe kugira ngo abone ubutunzi hari ahantu hamwe nabonye mu gihugu kimwe naratangaye pe mu iyo biga enjeniyaringi baravuga ngo imbere yo gusiza ikibanza habanza guterekera no mu gutaha inzu bagakora iminsi mikuru nk'iy'icyumweru baba baze bagatanga ibitambo kugira ngo batahe inzu birababaje ko abantu bananirwa kwizera imbaraga z'imana hanyuma mbere yo gutaha ikibanza cyangwa se gutaha inzu nabo bakazajya gukora ibimeze nk'ibyo kandi bakijijwe. gusenga ni byiza ukwiye kwizera imbaraga z'imana ugasengera ikibanza cyangwa se inzu yawe ariko iyo mu imiti bikazamwo abapfumu kandi usenga ntabwo uba ucizera imbaraga z'imana turi mu mujyi abenshi banekeza ko nigeze kubona mu giterane kimwe cya kuri stade amahoro i remera ntabwo nzi ko abasirimu baraguza ntabwo nari mbizi kuko nakijwe muto mfite imyaka icumi ntabwo nari nzi ko ibyo bibaho ariko ndibuka ko bazanye ingunguru ebyiri iminsi itatu ziruzura buri munsi batwika amarozi batwika impu batwika ibintu byavuye mu bapfumu kibaza abantu b'abasirimu buriya umuntu araguza agenda n'imodoka umuntu araguza yarize umuntu araguza guteze abantu bakorana n'imyuka mibi ku kigero bitewe n'iki abantu banga kwiringira imbaraga z'Imana n'ubushobozi bwayo bakishora mu myuka mibi umenye kuri guhemukira abazagukomokaho umenye kuri guhemukira abatuye muri iyo nzu umenye kuri mwo guhemukira igisekuru kizakurikiraho nta mpamvu yo gukorana n'imyuka mibi niba twizera imbaraga z'Imana uh, ya bibire yatubwiye hano ngo niba tuyobogwa n'umwuka tubeshweho nawo dukwiye kumesa kamwe tukizera imana cyangwa tugakurikira ibigirwa amana ni amahitamo yabo ngewe nka pasitoro nakugira inama ngo wiringire imana uyobogwe n'umwuka ubehe mu bushake bw'imana abatuzana iyobokamana rimwe na rimwe bazanye n'inkoni bazana n'igitugu ukuntu noneho basanga natwe twibitseho ubujyage bakavuga ati ararinda nkubita kubera iki ngungu sinagiye gusenga ngo sinohereje umwana ku ishuri zajya nambara umwenda w'umweru ngende nsenge hanyuma n'intara nimugoroba nterekere abantu bakuriye mu kintu kimeze gutyo basenga babandwa bakanaterekera bisa nkaho imbaraga z'imana zi zidahagije ahubwo abantu bagomba gukorana n'izindi mbaraga kugira ngo bizere kubaho n'ibindi nkubwire ko ntabwo bikwiriye ntabwo Na, ari byiza mu bwami bw'imana dukwiye kwiringira imbaraga z'imana zirakora imana irashaka izingwara irashirukana abadayimoni ubuntu bw'imana burasha abana n'abantu bakunda imana uzi ko ari abantu dufite mu nzu y'imana afite imigisha atavuga inkomoko yayo atakubwira uko yaguze iyo modoka atakubwira uko yubatse iyo nzu atakubwira uko yageze kuri uwo mwanya bitewe n'iki yiringiye imbaraga z’abapfumu hanyuma ku bw'amahirwe abona bigezeho utekereza ko azajya akubwira ati hari umuntu ntibakababeshe hari umuntu hari imbaraga zisumba byose dukwiye kwiringira umusaraba n'imbaraga zawo dukwiye kwizera imbaraga zazo Yesu umwumva zizatubeshaho kandi imana izabana nawe yenda uvuga ko bakugambanira bakwanga urashaka kubaho kirisito niwe ubeshaho abantu iyo akinze ntawe ukingura kandi akinguye nta wakinga komeza wirindire imbaraga z'imana imana izabana nawe utwo tuntu ukenyereyeho ntabwo tuzaguha ubuzima pe yesu niwe utanga ubuzima utwo tuntu turi munsi ya matera uryamaho ntabwo dutanga ubuzima yesu niwe utanga ubuzima abapfumu kuba baraguhaye ibintu wisiga mu mavuta cyangwa se woga mu mazi nta nsinzi bizaguha yesu niwe utanga insinzi yesu nagukomereza mu mwanya w'akazi urimo uzakomera ntiwiringire ibyo bizarangira nabi kwiringira imana nibyo by'ingenzi barakubeshe iringira imbaraga z'imana nakugira inama ngo wihane ureke gukorana n'imyuka mibi kuko bizagira ingaruka kuri wowe n'abazagukomokaho kandi urimo kwihemukira muri yesu niwo hari ubuzima uzagirirwa neza n'imana izakugira umutwe ntizakugire umurizo uwo hejuru ntabwo uzabuwo hasi izakubeshaho n'imana n'iyo itanga ubuzima n'iyakubakira uzubaka ariko n'ushije urufatiro ku bindi byose bitari imana bizakugiraho ingaruka mbi nagira ngo dusenge wihane kandi imana izagufasha wige kwiringira imbaraga zisumba byose Data mu izina rya yesu ndagushimiye ku bantu bose bakurikiye ikiganiro ubutumwa bukiza yigaga ku gukorana n'imyuka mibi no kuroga aba bantu bose batsinzwe n'ibi bintu bahora bafite umutima wo kumva icyo ejo uko hazaba hameze kandi ntibiringire imana iyobora iminsi ndasenze kugira ngo ubehe guhinduka no kwiringira imbaraga zawe ubuntu bwawe ubane natwe muri byose twirukanye imyuka mibi muri iki gihugu twirukanye umwuka wo kuraguza twirukanye umwuka wo kubandwa no guterekera twirukanye imbaraga z'umwijima duhamagaye kubaho kwawe mu buzima bw'abantu dukomeze kuduha kukwiringira kuko ari wowe utanga imigisha yose mu izina rya kirisito Yesu amen